They white. You are a woman. Icyo cyabaye iki? Woman we, utazi ibyo mbonye. Mbabariye ukambwira icyakuzanye, byamfasha nawe bikagufasha, kuko ubu naburengeye no kubwiriza, sinzi nimba ndanajya. Susuzutse koko. Kandi ikibitera nuko wavuye mu ishuri. Hamwe na benshi, niyo mpamvu byose biri kuba. Ubundi se wazasubira? Nabuze umuntu wantera inkunga gusa. Ukuntu ku ishuri biryoshye. Ariko nzi ko wari ukuyemo mbere yanjye, wasubiyeho gute? Nyine jyewe ngaruka kuko nabwo ngiye nshonje. Nta mpamvu n'imwe byatuma umwana w'umunyarwanda ava mu ishuri. Uretse ko reform ntabwo iri mu Rwanda. Niyo mpamvu nyine ndi kukubwira dusubire. Yewe, maze gufatisha ubuzima bwaho hanze ikigo ikimenya. Nyamara utize aba indaya cyangwa akaba umujura. Kandi rero wazasubira. Nibyo ndimo, nabuze umuntu wantera inkunga. Icyo mu bwenge, ubundi njye nzi ariko wowe ukaba usiyanze rero ese yewe. Ndetse n'uwaswe na telefone. Umva nyine, ni ukujya kwiba ukuri hano hepfo handi haringwa n'agasaza. Ahantu nako nahumvise agasaza kawe ko karenze, urashusha idarekura, urasa imigeri. Ese izo twiba tuzikwiba, ngwino inkubito urebe noneho njyewe noneho. Ntukubite. Iyi nkubito. Ntukubite. Iyi nkubito nyine asa nk'utambuye. Ubundi babaye inkusi natangije no kukubwira ukuntu uzajya mukwiba. Noneho tugiye kwa none umubuso we natiteguye. Baranarira. Oya, ahubwo niwe urabona kuko ari wowe ugiye kunkubita. Rimwe, kabiri, gatatu. Papa, tujye twaguze video nyinshi sha. Wowe tugiye kwiba ibigori, uriya musaza turamukunda. Rero tugende, niba dufate ibyo twihangane. Asinde dufata sha. They white. Ubu none ubundi ndakubita mbere. Si ubu nshuti yose nibo baraguhanze. Ahubwo niba bakwita ko kuba ufite ikinuza ikigori. Njye numva icyo kigori. Yesu ntabwo werekeje. Ngerekane yicase. Mwepita imyuma yategeka mukanyibira ibigori. Akafanto wawe ntabwo twakongera. Fana ngene nayo ngiyo yavuze ngo tuze. Ndasambe se njye ntabwo gusa njye nawe ubwo ni ndamukuru. Rata fana, ndeka manzi nyamubwiye, yavuze ngo tuze tujye ibigori, ngo nudufata ngo aragukubita, ngo nta mbaraga wowe wigiriye. Nyine wenda kuba nabivuze ariko ntabwo njye namushobora. Nibyo sha. Yego nibyo. Ubundi uyu munsi mwagize imana ko nabyutse nasinze. Ubona nafataga nabavunaga nk'abantu kwita ngafana amaguru. Ubundi wowe sha, wowe mushuti, wowe bifata ubiryo wenyine, ubifate n'ibishwa natanye igiti tiri mabona. Ubiryo ubone gutaha. Akafanto uramuhoteye. Cyo. Ariko reka mbere ko ikintu. They white. You are a woman. Reka mbwire, ngenda Ariko kubwiye fana ngo kwa muganga bamushinzwe Satani iby'ibigori, ni ibigori ibiremwa byabyo nabyo by'Imana nta kibazo. yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi.